mama njye yaramfite nk'umwana mutoya mu rugo n'abandi bavandimwe bajya imbere nawe aratuyobora ariko mu nzu hasigaramo wa mushiki wanjye Theopiste wari wacitse amaguru aramubwira ngo reka mbanze ngeze yaba ndaza kugaruka ubwo urumva icyashobokaga ni ukumuheka akamushyira mu mugongo kuko amaguru bari bayaciye wa mushiki wanjye wibuke ko yari arimo imbere ategereje umuntu uza kumukuramo inzu barayitwika inzu bamenaho essence barayitwika urumva yahiriyemo imbere so urumva rero batumanutseho ubwo aho ngaho rero niho habereye ibitangaza umuryango nyine baraza urabyumva cyakurikiyeho ni ukuwica so urumva nanjye bankubita ubuhiri hano mu mutwe wabitekereje gute byagufasha igihe kingana iki kugira ngo ubwo utereka mfata uno mwanzuro njye gushimira muvandimwe uriya mubyeyi Nata numva ko ngomba kureba uwo muntu wandokoye wankuye aho ngaho mu mirambo akampeka akankorana urwo rugendo rwose rwo kurokoka kugera ariko kondisiyo yansizemo yumvaga ko nshobora kuba naranapfuye kuko yansize ntari uwo kubaho umunsi rero musura kuko yankubise amaso yikingirana mu cyumba ararira urumva hajemo flashback ya mateka dufitanye yarambwiye ati Nepo urakoze cyane kuza kunsura ndakubonye ngaho taha ibindi tuzavugana nyuma yanga ko muvugana yanga ko tuvugana nyine urumva nacyo ni gikomere ajya mu nzu ariherera ararira bikomeye cyane urumva kuba uri kumwe n'abantu bose muri abo bantu bose akaba ari wowe urokokamo mu bantu mwari muri kumwe icyo ni igikomere gikomeye ku buryo no kucyakira utabyumva cyangwa ngo wumve okay imana usibye niyo yonyine ishobora kubisobanura komera muvandi komera cyane ikaze mu kiganiro inkuru yanjye ikaze by'umweko muri ino misi yo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi ntangire nkomeza abarokotse jenoside yakorewe abatutsi na buri munyarwanda wese wagizweho ingaruka na jenoside yakorewe abatutsi ntabwo byari ibintu byoroshye n'uyu munsi ntabwo ari ibintu byoroshye cyane cyane iyo tugeze muri ino misi yo kwibuka iyi jenoside yakorewe abatutsi kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 ni nayo mpamvu turimo tugenda tuganira n'abagiye bayirokoka ndetse n'abandi bagiye bagira uruhare rukomeye by'umweko mu kurokora abatutsi bahigwaga mu mwaka w'1994 uyu turi kumwe yitwa Jean Nepo Ntezimana Dr Tugwaye ikaze urakoze cyane umeze gute se meze neza kwita Dr uri umujene umva bitaryoshye cyane okay ngira ngo no kubera ari inshingano wenda z'ibintu abantu baba bakora yego ariko nyine biva mu gukora cyane mu kwiga cyane ariko ni n'ishema ushingiye ku mateka umuntu aba yaraciyemo ni nuko kwiyubaka kwiza cyane by'umweko nk'umuntu warokotse jenoside yakorewe abatutsi wumva ibyo wifuzaga kugeraho cyane cyane burya umuntu wahuye n'akababaro umuntu utarigeze uhabwa bya bindi yagombaga guhabwa kuko atarafite ababimuha byuzuye wumva warageze ku cyo wifuzaga kugeraho Nepo okay ubu ngumba numva hakiri urugendo runini rw'ibintu nshaka kugeraho nubwo n'ahandi ntabwo nigeze mbirota ariko ubu noneho umuntu yarota ntabwo ugize urota ku biki ntabwo nigeze ndota kuba ndahangaha wenda mbe ndi umuganga cyangwa se ndi umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda ntabwo ari ibintu nigeze ndota naba mbeshye ahantu nahoze nsoma inkuru yawe warokotse jenoside yakorewe abatutsi icyo gihe jenoside iba muri 1994 wari ufite imyaka 2 ibiri n'igice gutyo hafi ibiri n'igice uyu munsi uri umudokiteri uyu munsi uri umuganga uyu munsi uri umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda wumva utarageze kuri zashinga kuri bya ndifuzaga kugeraho byumva kuri wowe kubona ukiri umujene ukiri muto ndumva ari byinshi cyane ku giti cyawe numva utarajya kuri bya bindi ku myaka ufite ku giti cyanjye ubu ngubu numva hari ibintu byinshi hakira akazi kenshi kantegereje ariko ukurikije aho ngaho wahereye mbere ntabwo byari ibintu byoroshye nta nubwo nigeraga mbitekereza kuba ndahangaha ndi ubu
ushingiye ko urabyumva umuntu yarokotse ari muto, ugasanga abavandimwe, imiryango iragiye, ugasigara umeze nk'igiti bakokoye amashami. Urumva rero ntabwo wari gutekereza ibi bintu. Iyo wageragezaga gutekereza imbere wabonaga umwijima gusa, nicyo kintu wabonaga. Izo mbaraga zikuye he? Izo mbaraga ziva ku buyobozi bwiza dufite ubu bwa FPR Inkotanyi, kuba zaraturokoye zigahagarika jenoside yakorerwaga abatutsi, nyuma yo kuyihagarika hanyuma bakagerageza kubaka igihugu mu mpande zose, ndetse natwe twarokotse tukabasha kwiga, inkotanyi zikadufasha tukiga, twamara kwiga ikaba ariho bitugize abo turi bo ubu ngubu. Urumva ko nta kindi, ni imiyoborere myiza no kutwubakamo icyizere, no kuba leta iriho, leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ishobora gutanga amahirwe angana ku bantu bose. Ntagiye wigeze ugera ukumva ucitse intege mu buzima? Rimwe nawe igihe umuntu uvuga ati ubundi ndakora nkora kubera iki? Mfite mama wo kubyereka, mfite data wo kubyereka, abavandimwe banjye barapfuye. Ntabwo ugeze ugera muri ako kantu? Gucika intege byo bibaho, ngira ngo ku bantu benshi, cyane cyane abafite amateka nk'ayanjye, nanjye ibyo byagiye bimbaho, ariko nyine hamwe n'inshuti zanjye bakankomeza, hamwe n'abo twasigaranye mu muryango bagakomeza kumpa iyo motivation. Ariko gucika intege byo byagiye bibaho, ariko umuntu nyine bya bindi ngira ngo umuhanzi Senderi ajya aririmba ngo intimba y'intore ntibiyibuza gusimba. Ngira ngo iyo ntimba y'intore n'icyizere cy'ubuzima gihari ubu twagiye, hari ukuntu ugenda uyirenga gake kugira ngo ubuzima bukomeze. Duhera ngo kugira ngo tubanze twumve Ntezimana Jean Paul ni muntu ki, uyu munsi ageze he kugira ngo ubashe kumva uwo ari we. Reka tubanze dusubire inyuma muri jenoside yakorewe abatutsi. Wari ukiri umwana muto cyane, uyu munsi navuga ngo hari byinshi cyane wibuka, hari byinshi cyane wabwiwe, cyane cyane mu byabaye muri jenoside yakorewe abatutsi. Reka duhere imbere ya jenoside yakorewe abatutsi. Mwari mufite umuryango umeze gute kuza kugeza jenoside ibaye? Mbere ya jenoside, by'umwihariko ku muryango wanjye, ubwo mvuga umuryango w'abari mugari, ariko ku muryango w'umuntu bwite, ubwo haba harimo ababyeyi n'abavandimwe. Nari mfite mama, mfite papa, ndetse n'abavandimwe, twari abana 5, abasore 3 n'abakobwa 2. Nuko muri jenoside twari tumeze, hari umuryango wishimye, umuryango habamo igitaramo, habamo urugwiro rwinshi, urabyumva nawe. Twari abataramye. Wibuka papa? Usibye ko icyo gihe urumva nari muto, ariko urumva hari igihe umwana yamaze igihe atabona umubyeyi ageraho akamwibagirwa, ariko nagize amahirwe yo kubana n'ubu hari amafoto. Urumva rero mba mwibuka cyane. Mama uramwibuka nawe? Nawe urumva mfite amafoto yabo. N'abavandimwe? Abavandimwe bo hari amasura nyine yagiye ancika, kubera urumva bo ntago nabashije kubona amafoto yabo, ariko ndabazirikana buri munsi ku wundi. Komera cyane. Urakoze cyane. Twinjire by'umweko muri jenoside yakorewe abatutsi. Warokotse ute? Jenoside yabaye kumwe n'abandi no kuza kugeza urokotse Nebo? Jenoside byo urumva ni amateka maremare, wenda umuntu ntabwo yajya mu gutegurwa kwayo, benshi barayazi. Ariko jenoside itangira nyine ku itariki 7 z'ukwa 4 mu gihugu hose nibwo yatangiye, ariko ubwo ndagerageza kwihuta cyane. Njyewe ku buhamya bwanjye butoya n'umuryango wanjye, ngira ngo ni ku itariki 14 z'ukwezi kwa 4. Urumva hari hashize nk'icyumweru jenoside itangiye. So urumva rero ku itariki 14 ni itariki buri mwaka cyangwa se buri gihe nzirikana cyane, itariki itari nziza ku muryango wanjye cyangwa se kuri njye ubwanjye ku giti cyanjye, itariki naburiyeho umuryango mugari, ababyeyi n'abavandimwe banjye, ari abo bashiki banjye ndetse na mukuru wanjyeho bo twakurikiranaga. So urumva rero ni itariki itari yoroshye. Mwari murahagana hehe?
twari turi ubwo ni naho navukaga mu karere ka Rusizi, ahitwa Imutimasi. Imutimasi benshi bakunze kuhatazira nyine umutima w'abakobwa. Aho Imutimasi niho nari ndi kumwe n'umuryango wanjye, ariko mu rugo urumva twari duhari turi abana 4. Icyo gihe nyine ibitero biza, yari njyewe, mama na papa n'abana 3, nanjye ndimo wa 4. So nibo twari turi kumwe mu rugo. Umva rero igitero kiraza, ntabwo byari byoroshye, kibasha kudutera. Bamwe nyine ubwo urumva baraje batera, babanje gutera amabuye nyine ku muryango kuko wari ufunze kugira babashe kwinjira. Urugi bararumena barinjira. Bagezemo urumva nyine baba basaba amafaranga, basaba iki, ariko ibyo byose barayabahaye, ariko ntabwo babaretse. So urumva rero bagerageje kubica, ariko nanone hari umuntu wari ufite ikibazo cyo mu mutwe, twari duturanye, benshi wenda bakunda kwita abasazi. So yaraje asa nk'ubakanga nyine, burya ntawe ubura akamaro. Akubita ikibuye ku muryango, asa nk'ubakanga, birukankaho. So barirukanka, ariko baravuga ngo baraza kugaruka basoza akazi kabo batangiye. Ariko muri ibyo ngibyo urumva nyine hari mushiki wanjye bari baciye amaguru, uwo bita Theopiste, ngira ngo warabibonye muri bwa buhamya buto bwari buri kuri Twitter. Bamaze kumuca amaguru, urumva nyine ntabwo yashoboraga kugenda. Hariho uwo bita Enata, nawe n'umuryango twari duturanye, ariko bari barahungiye ku gasozi duturanye. Guce mu ijambo gato cyane, ibyo warabibonye n'amaso yawe? Urumva akenshi ntabwo byose uba ubyibuka, ariko muri bukira bagerageje, hari ibyo bimwe na bimwe bagiye banyibutsa. Urabyumva. Enata rero wari umuryango twari duturanye, ariko ari umwana mu rugo. Barahungiye ku gasozi kari hakurya y'iwacu, hitwa ku Ruganda. Niho iwabo bari barahungiye. Iwabo bagira igitekerezo, baravuga ati ariko buriya umuryango kwa Atanazi buriya nta bantu baba bakiriho, wanyaruka akareba ko hari umuntu waba usigaye. Nibwo batumaga Enata aza mu rugo. Ahageze nyine abona abantu babakubise ubuhiri n'iki, barananiwe, bamwe bafite ibikomere. N'uwo mushiki wanjye bamuciye amaguru. Arangije rero aravuga ati narinje kubatwara kugira ngo tubereke aho mu rugo bihishe, bahungiye, kugira ngo namwe mujyeyo. Bo barabatutsi. Uwo muryango nawo warahigwaga, iwabo wa Enata. So urumva rero mu kuza yayoboye abo bandi. Urumva mama njye yaramfite nk'umwana mutoya mu rugo, n'abandi bavandimwe bajya imbere, nawe aratuyobora. Ariko mu nzu hasigaramo wa mushiki wanjye Theopiste wari wacitse amaguru. Mama yarakiri mwarajyanye? Bose twaramanukanye. Harimo ahantu hamanuka wambuka ujya ku Ruganda. So urumva rero uwo mushiki wanjye we yasigaye aho ngaho mu nzu imbere. Ariko Enata urumva ntabwo yari kudutwara twese. N'uwo nguwo aramubwira ngo reka mbanze ngeze yaba, ndaza kugaruka. Ubwo urumva icyashobokaga ni ukumuheka akamushyira mu mugongo, kuko amaguru bari bayaciye, kugira ngo abashe kumugezaho natwe twari tugiye. Ariko ntabwo byadukundiye. Urumva tumanutse nyine aho ngaho, aho twambuka tugana kuri ako gasozi ko ku Ruganda, igitero cyahise kitubona. Urabyumva, iyo bababonaga nyine bavuzaga amasifure, baramanuka birukanka. Bamwe bajya hahandi mu rugo, baratubura, kuko urumva wa muntu bita umusazi niwe wari wabatesheranyije. Bahageze barasahura, n'inka zari zihari baratwara byose. Ariko wa mushiki wanjye wibuke ko yari arimo imbere ategereje umuntu uza kumukuramo. Inzu barayitwika, inzu bamenaho esanse barayitwika. Urumva yahiriyemo imbere. Ubwo we niko byarangiye. We
yahiriye muri iyo nzu nyine urumva baramutwitse. So nyuma rero yo kutubura nibwo barebaga hepfo babona turimo dusa nk'abashaka kwambuka tujya ku ruganda. So urumva rero batumanutseho, ubwo aho ngaho rero niho habereye ibitangaza. Umuntu atakwirirwa asubiramo cyane, kuko iyo umuntu abisubiyemo nanone urumva hari ibindi bibazo bishobora guteza. Ariko uwo nguwo Enata wari utuyoboye, we yari akiri inkumi, akiri umukobwa muto, afite imyaka 18, afite urumva nyine yatewe hejuru buri wese yacaha. Yabashije kurira igiti abasha kwihisha kuko yari akiri muto, ibyo abishoboye. Urumva umuryango wanjye wose bawica aho ngaho awureba ari mu giti hejuru. Umuryango nyine baraza, urabyumva cyakurikiyeho ni ukuwica. So urumva nanjye bankubita ubuhiri hano mu mutwe, bitoroshye, bimeze nabi. Ngira ngo bashobora kuba baransize bazi ko napfuye, ariko urumva nyine nk'umwana mutoya, mama asa nkaho yanyitangiye angwa hejuru. So aho ngaho ni amateka maremare. Igitero kimaze kwica nyine umurikisha ahandi, abandi kica, kuko niko kazi bari bafite icyo gihe. Enata rero nyuma yo kubibona, maze kubona bagiye, urumva nawe yagize ikibazo gikomeye cyane. Yaramanutse, abona nyine ukuntu umuryango wandagaye aho ngaho bawishe. Afata igitenge cya mama arakibatwikira. Hanyuma abona njyewe ndacyatera kuka, anshyira mu mugongo, turagenda aho yihishe nkihishaho. Turagendana dukorana urugendo rurerure, urumva ntabwo waruvuga kuva aho ngaho twihishe, aho twaraye iminsi ngahe. Gusa nyine urumva nk'umwana haragiye byageraga inzara ikakwica ukarira, kandi urumva urize icyo gihe ni nko kumuhamagariza igitero, akiyaranja nawe nk'umuntu mukuru, agaca indaho akagira gute kugira ngo andistracting bashe gutuza. Rimwe na rimwe ngasaba, urumva nk'umwana muto yagasonza akarira, ntacyo afite cyo kumuha. Urumva n'urugendo rurerure kugeza tugeze i Nyarushishi, aho Nyarushishi mu nkambi, aho naje guhurira n'umuryango wo kwa nyogokuru kwa Gramere. So urumva yari umwana mutoya adashobora kundera icyo gihe, n'ubuzima na condition nari ndimo urumva ntabwo zari zoroshye. Hari n'uturwara tutoroshye twadufashe hariya za macinya. Urumva umuntu yagiye arokoka byinshi, ukarokoka imihoro, ukarokoka ubuhiri, ariko na macinya ugasanga ntikoroheye. Hari benshi yahitanye hariya mu nkambi. Nanjye icyo gihe rero ntabwo yanyoroheye, yaranzengereje. Ariko urumva kubera condition nari ndimo zitari nziza, yansigiye Gramere kugira ngo babashe kunyitaho, kuko niwe byibura wari mukuru washoboraga kwita ku mwana muto nkanjye na condition nari ndimo icyo gihe. So urumva rero yaramushyikirije, aramubwira ati dore uyu niwe wabashije kurokoka mu muryango wo kwa Tanazi, abandi bose bamaze. Kubona no kumva bakubwira izo nkuru, urumva ni amateka atoroshye. Ntabwo ibintu nk'ibyo umuntu uwo ari we wese, ngira ngo abenshi banzi, ari abanzi muri ayo mateka, ari abanzi twabanye muri iyo nkambi ya Nyarushishi. Abenshi iyo bambonaga nta nubwo bampaga garanti yo kubaho. Bumvaga ko nyuma y'iminsi 3 umuntu ashobora gupfa, kuko iyo bambonaga benshi, umuntu ukubona muri iyo situation nubwo nabo batari borohewe, ariko nta nubwo bumvaga ari ngombwa ko icyo kiganiro bashobora kukizana ko twakiganira, kuko bumvaga ko bishobora, ko iyo bambonaga benshi barariraga. Baza ayo mateka bakarira, no kubona imbaraga zo kubimbwira, urumva ntabwo byari byoroshye. Wari umeze gute icyo gihe? Wari umeze gute ku buryo batinya kukubwira ibyakubayeho? Urumva hariho ibintu umuntu acamo ari umwana, ukabona nujya kumubwira ibintu byinshi ari nko kumuhohotera. So ugahitamo bimwe na rimwe kubyirengagiza, kuko nabo ubwabo bari bafite ibikomere byabo. Ariko noneho na condition nari ndimo, urumva kubera nizo ndwara n'iki, bo bakita cyane cyane kugira ngo uwo mwana bamufashe abeho, yige ibya bindi byose umwana akenera. Ariko nta numwe wumvaga yazana icyo kiganiro. Gusa nyine
hariho igihe wumva babiganira nabo bitaboroheye naje waje kurukuka gute rero waje kurukuka gute nyuma yo kugira inyarushishi mu nkambi uri kumwe na nyogokuru mwaje kurukuka gute aho ngaho? Twaje kurokoka urumva muri iyo nkambi niho urabyumva ntabwo byari byoroshye kiriya gice noneho cyari kirimo na zone turikwaze jenoside yatinze guhagarara muri biriya bice ariko twaje kurokokana n'abandi n'ubundi muri iyo nkambi mu buzima butoroshye nyuma ya jenoside rero badukura aho ngaho mu nkambi tujya kuba mu mujyi wa Kamembe hariya i Rusizi niho naje kwisanga nyuma ya jenoside turahaba ndiga ntangira amashuri urumva ubuzima bwari nko gutangira kuri zero kuko igihugu cyari cyarasenyutse naho ku matongo ntiwari gusubirayo kuko inzu zari zarasenywe so bwari ubuzima butoroshye mu by'ukuri aho wasangaga imiryango yose yihuza ikaba mu nzu imwe igakorera ibintu byose hamwe so nubwo buzima naje kwisangamo nisanze mu rugo hari abana benshi hari abantu benshi urebye twese nyine tugafatanya muri urwo rugamba kugira ngo tubashe kwiyubaka ariko ntabwo bwari ubuzima bworoshye icyo gihe iyo ugerageje gutekereza birumvikana kugira ngo n'umuntu yumve akabaro ko warokotse jenoside yakorewe abatutsi birashoboka ko wenda bakubona wambaye neza gutya usa neza gutyo uvuga wishimye ariko ntibamenye ngo niki cyakubayeho ese akababaro kawe ni akahe akabaro ko warokotse jenoside yakorewe abatutsi ni akahe kuba imfubyi byakuriye gute biryana gute? ngira ngo biragoye ko umuntu yabyumva atarabibayemo ariko njye nawe dusangiye ayo mateka ngira ngo barabyumva uko biryana. Umuhanzi Teta niwe ukunda kuririmba indirimbo bita Umugwegwe sinzi niba ujye yumva ngo kuba imfubyi biragatabwa ngo noneho iyo bikugwiririye ukiri mutoya urumva umwana wese burya mu muryango aba yifuza affection aba yifuza iyo care y'ababyeyi aba yifuza gukina n'abavandimwe iyo rero ukuze ibyo bintu utabibona ubwo urumva hari ikintu kibura mu mikurire yawe ibyo wenda ni nk'ibyo nabwira abantu bibaza ngo kuba imfubyi uri muto bimbera gute bijyana bite ku buryo niyo rimwe na rimwe ibyo uri gukora yaba ari amashuri yaba ari kugira gute uba nyine hari ikintu ubura muri motivation yego ukiga ariko ukumva ntacyo bimaze ukiga ugatsinda ariko nagize amahirwe nkurira mu muryango ubasha kuziba icyo cyuho mu rukundo mu burere ndakura ku buryo icyo ndi cy'ubu nibo mbikesha iyo bataba bo wenda ubu ngubu nanjye mba ndi mayibobo cyangwa se ni watangiye gufata iya mbere ukavuga uti reka mbeho cyane cyane nk'umuntu warokotse jenoside yakorewe abatutsi bari bamaze kukubwira amateka yawe ibintu waciyemo bitari byiza nawe hari ibyo wibukaga ni hambere watangiye kuvuga ngo reka mbeho nkomeze ubuzima ugire icyerekezo cy'ubuzima? bisaba imbaraga nyinshi harimo n'imbaraga z'umutima zo kugira ngo wongere ugire icyizere wumve ko uri umuntu kuko hari nk'igihe wabonaga nk'umwana ufite ababyeyi ukibaza atari ko buriya kugira ababyeyi bimera bite se umuntu agira se ni gute umuntu agira se ni gute umuntu agira ukaba ibyo utabyumva so ubwo urumva icuraburindi umuntu aba arimo ariko hariho igihe ubundi nakuze kubera nyine ayo mateka ashaririye nakuze ndi umwana uri karume utishimye kubera ibintu nk'ibyo biba bikubayeho ukiri mutoya ariko hari igihe ngira ngo nibuka ni naho wenda izo mbaraga zaziye hari situation nagezemo ndarira cyane icyo gihe byaracitse nanjye numva ngize ubwoba ku giti cyanjye icyo gihe rero byagenze gute? ubwo ngubwo uraza kunsubiza inyuma nanone icyari cyabaye nta kindi hari uko umwana akora amakosa mu rugo iyo umwana akosheje mu rugo rero bakamuhana nk'abandi bakagucishaho ikinyafu icyo gihe rero
barankubise nk'uko hano undi mwana wese wakoze amafuti Yego. mwese mwakuriye mu miryango murabizi. Yego. Icyo gihe rero nararize nk'abandi ariko ndagenda ndiherera ndarira bya bindi bya nyabyo, ariko noneho nkajya numva ndi kurira nibaza nanjye ikibazo cyambayeho ngeraho nanjye nitekerezaho. Ubwo urumva ni imbarutso yari ije ihuye n'ibyo bibazo umuntu aba yifitiye. Icyo gihe niba ari ijwi ry'Imana ryamvugiyemo, ariko numvise imbaraga zinsaba gusenga muri njyewe. Ariko isengesho ubwo icyo gihe nazamuye byari nko kureba ahahise hanjye mu myaka wenda yari nka 12 ishize, ndeba uko mbayeho ntishimye, mbona ntabwo binshimishije. Nsenga Imana ndayibwira ngo Mana, nkurikije imyaka maze ntishimye, ibyo ari byo byose iri imbere nubwo ntayizi, ariko ishobora kuba ari myinshi kuruta iyo maze. Niba maze iyi myaka 12 mbayeho, ariko nzakomeza kubaho, mbona nzaba mbayeho nabi. Nsaba Imana kumpindurira amateka, nsaba Imana kungarurira icyizere, ikampa inseko inyuma ku mubiri, nkabaho nishimye. Ibyabaye nsaba Imana imbaraga zo kwakira ayo mateka. Buri kimwe mu bintu bigora ni ukwakira uwo uriwe, ni ukwakira ayo mateka y'ibintu byakubayeho. Urumva rero aho ngaho niho nakuye imbaraga. Imana iramfasha, birampira, aya mateka ndayakira. Nyuma yaho mbaho ndi umwana wishimye, usabana n'abandi, utarama, ku buryo umuntu nzi nyuma y'icyo gihe ntabwo azi ko nepa ashobora kubabara. Anzi nseka, anzi nishimye, ngira ngo hari n'ushobora kwibaza ngo nepa ubabaye asate. So urumva ko byaciyemo. Haje abantu, hahise hirema abantu babiri batandukanye. Hahise hirema nepo wa mbere na nepo wa nyuma. Urumva babaye abantu babiri batandukanye. Ntabwo byagusabye urugendo runini? Urumva ko icyo gihe iryo jwi ryaje ku myaka mitoya, 12, 13 gutyo. So urumva ngira ngo ni kare. Ni kare, n'amahirwe nagize kuko hari abandi baheranywe bagakomezana nyuma y'iyo myaka. Ariko nyuma y'ibyo ngibyo naje kwisanga mu muryango wa ARG, aho nongeye kubona abavandimwe, mbona inshuti, kandi inshuti babandi ubona ko bameze nk'abavandimwe mu maraso, tubona abo twita ababyeyi. So ku buryo cya cyuho umuntu yari afite cyagize ukuntu kigabanuka, ndetse binatuma umuntu yongera kugira icyizere cyo kubaho. Hariho nk'igihe watekerezaga ngo ubuse ngize achievement runaka, nabona abantu ntumira, nabona abantu twishimana, ariko biciye muri iyo miryango urumva umuntu yabaga yabonye abandi bavandimwe, ku buryo iyo wagiraga ikintu ugeraho gifatika warabatumiraga mukishimana, ukabona ko nawe ufite amaboko, ufite abantu. Nepo, ihangane gato ngusubize inyuma. Ni iki navuga ngo cyagukomereye mbere yo kwiyakira? Urumva kuba uri kumwe n'abantu bose, muri abo bantu bose akaba ari wowe urokokamo mu bantu mwari muri kumwe. Icyo ni igikomere gikomeye ku buryo no kucyakira utabyumva cyangwa ngo wumve. Imana usibye niyo yonyine ishobora kubisobanura. Imana niyo yonyine ishobora kubisobanura, kuko nta zindi mbaraga umuntu yaba yarakoresheje kugira ngo arokoke avaho. So ngira ngo nicyo cyari kigoye kubyakira. Komera. Uyu munsi komera muvandi, komera cyane. That's life. Ubwo buzima bwacu. Ubwo nuko komera. Turimo turibuka abacu bazize jenoside yakorewe Abatutsi, nibyo tuba tugomba kwibuka, tuba tugomba no kubwira isi ibyatubayeho mu mwaka w'1994, bigasiga ibikomere, bigashegesha imitima yacu. Hari bamwe bapfobye jenoside yakorewe Abatutsi bakumva ko nta kababaro kahari, bakabona abantu baseka bagenda, bakumva ko ubuzima buhari cyangwa batigeze baca muri ibyo bintu. Nibyo tuba tugomba kubwira isi. Niyo mpamvu turi hano dufite ibiganiro nk'ibi ngibi, inkuru yanjye, kugira ngo tubashe kubibwira mwese, tubashe kubibwira bose, tubashe kubibwira isi yose, ibashe kumenya ibyo abantu bagiye bacamo, cyane cyane mu uwo mwaka w'1994 ndetse na nyuma yawo. Nepo, uyu munsi navuga ngo
ubarizwa no muri GARG. Yeah. Ukaba uri komiseri. Hari ubufasha bwo kugira ngo uyu munsi umuntu uri kumva kino kiganiro birashoboka gifite cya gikomere no kwiyakira byaranze. Gengane n'abantu benshi cyane kwakira ubuzima kuva mu myaka hafi 30 ishize byaranze. Gukomeza urugendo rw'ubuzima byaranze. Umuntu akomeze urugendo rw'ubuzima gute adafite adafite ubuzima yagakwiye kuba yari afite iyo hatabaho jenoside yakorewe abatutsi. Icyo nabanza kubwira wenda abaciye mu mateka ashaririye nk'aya yanjye nababwira ngo bakomere, nababwira ngo muhumure ntabwo muri mwenyine, nabahumuriza. Muri GARG ndi komiseri nk'uko wabivuze, muri komite iyoboye GARG. Muri GARG ndi komiseri muri komite cyangwa se icyo twita board iyoboye umuryango wa GARG ku rwego rw'igihugu. Nkaba ndi komiseri wa healing and resilience cyangwa se ugenekereje n'isanamitima n'ubudaheranwa. Hari byinshi rero muri iyo komisariya dukora kugira ngo twite kuri bagenzi bacu bafite ibyo bibazo byihungabana, kurumvana amateka atoroshye kugira ngo byakire. Nyuma yo gukura tumaze kwiga dufite ubumenyi butandukanye, twaje gusanga ko ari ngombwa ko hatangizwa ikigo gishinzwe kwita ku bantu bafite ibyo bibazo byihungabana. Icyo kigo rero kibarizwa muri komisariya mbere y'umuyobozi, kiherereye i Ntarama, cyitwa Aheza Healing and Career Center. Ni ikigo kita hari byinshi tuhakorera, ariko cyane cyane icyo nakangurira abantu muri ibi bihe turimo byo kwibuka nuko bakigana ku bafite ibyo bibazo byihungabana. Dufite abakozi bakorera kuri kiriya kigo mu buzima bwa buri munsi bahoraho kandi babihuguriwe, abo twita aba psychologists babifitiye impamyabumenyi. Hariho n'umurongo duherutse kubashyiriraho utishyurwa wa telefone 1024 kugira ngo nutabashije kugera hari Intarama gufashwa imbona nkubone ashobore kuba yahamagara iyo nimero abashe kuvugana n'umuterapist. So urumva rero hari ingamba nyinshi n'ikigo turacyacyagura, hari byinshi, hari projet nyinshi dufite zaho zo kuhagura kugira ngo ntabwo twakira gusa bagize ihungabana kubera amateka ya jenoside n'abandi bafite ibibazo byo mu mutwe, nabo turabakira. Nepo mbwira amahame atatu wagendeho kugira ngo uyu munsi ubashe gukomeza ubuzima. Turi tubona uri umujene witeje imbere, uri umuganga, ukaba n'umwarimu muri kaminuza ku myaka mike yawe. Amahame atatu wagendeho muri buno buzima bwose nayahe? Amahame nta yandi, nuko ikintu cya mbere yo wibutse ko warokotse aho ngaho kandi waragombaga gupfa ushingiye kuri amateka nakubwiye, wumva ko hari umugambi wundi Imana igufiteho, wumva ko ugomba kubaho. Ibyo byonyine byakagombye kumvisha ko ugomba kubaho. Akenshi bamwe ushingiye kuri ayo mateka bitwa inkirirahato. Inkirirahato sinzi niba abantu bajya bazumva neza. Buriya ku bantu bateka ubugari, basonga ubugari, hariho ukuntu bakoresha umwuko bari gusonga ubugari, ariko ugasanga hari akantu kamwe karokotse karimo ifu. Urumva imyuko iba yagahushije itagafashe, kariya niko bita inkirirahato. So bamwe rero dusangiye amateka urumva bitwa inkirirahato, cyangwa se wabifata gutyo ko ari inkirirahato. So urumva iyo uciye muri ayo mateka wumva ko ari motivation ya mbere ugomba kubaho, kwanga gupfa, ntuheranwe, kanga gupfa. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, hariho umugani bakunda guca ngo umwana w'imfubyi umusiga yinogereza. Icyo rero icyo biba bishatse kuvuga, iyo ugize amahirwe makeya gusa ukayabona, ni ukuvuga ngo uyafatira hejuru ukayabyaza umusaruro kugira ngo ubashe kuyaheraho wiyubake, kubera ko ubuzi ko nta yindi supporting system ufite ku ruhande yo kugufasha kwiyubaka. Ubuzi ko ayo mahirwe utayagombaga, ubuzi ko ariho uyaboneye, ubwo urumva rero ntabwo ugomba kuyapfusha ubusa. Muri iyi miryango yacu turavuga ngo mu buzima nta kujenjeka. Icyo rero nta kujenjeka. Ikindi cya gatatu, nk'uko wambajije ibintu bitatu,
nukumva ko ufite uruhare rwo gukora hawe ugakora n'aho abawe bagiye. Urumva hari byinshi bakombaga, ubu ndi umuganga, ndi umwarimu, ndiki, ariko ubwo wenda abo bavandimwe bapfuye bashobora kuba ari abenjeniyeri, abandi bakora ibindi. So urumva ko wumva ko ufite inshingano nkawe wasigaye, kuko nka benshi barokotse, nk'ijambo rya nyuma umubyeyi cyangwa umuvandimwe yakubwiraga, yakubwira ati nubasha kurokoka ntuzabe imbwa, uzabe umugabo. So urumva rero uba wumva ufite ikintu kigupushinga, ufite iyo motivation yo kuvuga ngo ntabwo ngomba gukora hanjye njyenyine, ibyo ngomba gukora byose ngomba kuexcellinga, nkabona distinction kugira ngo nkoremo umwanya wanjye aho abavandimwe n'aho ababyeyi. Urumva ibyo bintu bitatu iyo byubakiyeho, nkeka ko wagera kure muri ubuzima hashoboka, aho dufite leta itwumva, itanga amahirwe ku bantu bose, idaheza. Urumva hari amahirwe menshi aba ari muri iki gihugu umuntu ashobora gufatirana akayabyaza umusaruro akagera kure. Ibintu bitatu bikomeye cyane. Buri muntu wese uri kutwumva muri kano kanya ashobora kuba yagendoraho, cyane cyane uwarokotse jenoside yakorewe Abatutsi. Dusoreze kuri iki kintu, wabashije kubabarira abishe abavandimwe n'ababyeyi bawe? Kubabarira sinzi wenda ubwo icyo ushatse gusobanura wenda, kuko ubundi nta muntu wishe mu rugo wari waza ngo asabe imbabazi ngo mubabarire. Ariko ku giti cyawe uwishe afite ibyo azabazwa, afite umutwaro we. So ku giti cyanjye numva ntakwiye gutwara umutwaro w'abishe, ibyo bakoze barabikoze. Mu rwego rero rwo kugira ngo mbashe kubohoka, mbashe no gukomeza kubaho, ni ukwakira ibyambayeho nabo, nkavuga ati oke mwarakoze ibyo mwakoze, nkabababarira, kugira ngo nabo ubwo bafite ahandi bazasaba imbabazi cyangwa se ibyo bazisobanura ku Mana. Naho ubundi ngewe ikindaje inshinga n'iterambere ryanjye n'iry'igihugu cyanjye, nibyo ndimo gukora kugira nubake igihugu cyanjye. Mu bantu bafashije abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi harimo inkotanyi, ariko harimo n'abantu ku giti cyabo. Enata, nabonye post waragiye kumushimira, uriya wagufashe kurokoka kuva aho mwari muri kuza kugeza mu nkambi ya Nyarushishi. Wagiye kumushimira, wabitekereje gute? Byagufasha igihe kingana iki kugira ngo ubwo utereka mfata uno mwanzuro njye gushimira uriya muvandimwe? Mu by'ukuri muri kamere yanjye, ubundi sinzi wenda ubwo n'abandi abantu baratandukanye bafite ukuntu bateye, ariko ndi umuntu uri grateful cyane, ku buryo iyo umuntu ankoreye ikintu ndakirekonesa, nkabanza ngashima Imana ko cyabayeho, ubundi na wa muntu nkumva namushima. Urumva abo gushima abo muri urwo rugamba rwo kurokoka ni benshi cyane. Urumva umuntu yabura gushimira inkotanyi, nizo zaturokoye ziduha ubuzima. Hari n'igihe utekereza sinjye njyenyine n'abandi zarokoye, ugatekereza icyo waha inkotanyi ukakibura, ariko ukavuga ngo nkeka ko icyo nkwiye kuba nk'inkotanyi ari uguhagarara neza mu mwanya ndimo. Niba ndi umuganga nkavura abantu neza, nkumva ko ndi kuvura abanyagihugu. Niba ndi muri kaminuza ndi kwigisha, nkumva ko ndi kurerera igihugu cy'ejo hazaza. So icyo ngicyo nicyo ngira ngo umuntu aba akwiye kwitura inkotanyi, kutaba umujura. Niba ugize amahirwe ukabona umwanya runaka ukazitura, nyine bakabona ko kukurokora bitapfuye ubusa, batakoze ubusa, baguhaye ubuzima. Dukunze kuvuga ngo inkotanyi ni ubuzima. Ni ubuzima koko. Niba baraguhaye ubuzima, nawe uba ugomba gutanga ubuzima ku bandi. Nicyo kintu cyo kwitura. Hanyuma rero uriya mubyeyi Enata, uriya mubyeyi Enata, nyuma y'imyaka 10 18 20 gutyo twongeye guhura. Nyuma y'ayo mateka, nyuma y'igihe cyose, nyuma y'ayo mateka twongeye guhura, ariko nkumva izina Enata buri gihe muri ubwo buhamya bwanjye. Ngahora mvuga, urumva umuntu muri ya myaka bakiri busy n'ishuri cyane, numva ko ngomba kureba uwo muntu wandokoye, wankuye aho ngaho mu mirambo, akampeka, akankorana urwo rugendo rwose rwo kurokoka kugera mu nkambi Nyarushishi. Naravuze ngo ngomba guhura n'uyu muntu. Icyabaye rero, ndangiza segonderi,
nagize imana hari ahantu nabonye ikiraka mbona akazi buranda umuntu udakunda kwicara cyane kugira ngo umuntu akomeze kwiyubaka so ndagenda ndakora maze gukora ngira amahirwe mpura n'umuntu uzi ahantu atuye ndagenda mukorera surprise ndamusura musuye ambonye ariko ubwo mbere yo kumusura twabanje kuvugana kuri telefone mubwira ko nzaza ariko atazi umunsi ariko namuvugisha kumva nyine ijwi ni iry'umugabo ni ijwi rinize riremereye we ku giti cye urumva yabikoze atumva neza n'ikintu akoze ariko kondisiyo yansizemo yumvaga ko nshobora kuba naranapfuye kuko yansize ntari uwo kubaho ansigira uwo gramere rero byaramutunguye cyane kumva uwo muntu yarakuze umunsi rero musura naragiye ngerayo kuko nawe uba wumva nyine ari umubyeyi wawe umuntu wakurokoye gutyo ngiye kumusura ariko ntitwabashije kuganira kuko yankubise amaso yikingirana mu cyumba ararira urumva hajemo flashback ya mateka dufitanye yamperukaga muri icyo gihe cya jenoside so urumva rero icyabaye yarambwiye ati Nepo urakoze cyane kuza kunsura ndakubonye ngaho taha ibindi tuzavugana nyuma yanga ko tuvugana nyine urumva nacyo ni igikomere ajya mu nzu ariherera ararira bikomeye cyane so nanjye mfata urugendo nsubira mu kazi ndataha ariko mpita mbona indi image mpita nanumva uburemere bw'ibyo bintu so nibwo nyuma yaje kumpamagara tugirana ikiganiro kuri telefone twibukiranye nyine ayo mateka kuva aho ngaho yankuye muri urwo rugendo tugendana nabwo bitamworoheye ari kurira nyuma ariko ndavuga ngo nubwo ndi mu rugendo rwo kwiyubaka ningira icyo mbona ngomba kuzasubira inyuma uriya mubyeyi nkagira icyo mumarira so nyuma yaho rero urumva naje gukomeza njya muri kaminuza icyiciro cya mbere cya kaminuza ndakirangiza icya kabiri tutaragira aho ngaho iyo aguha umwanya muri icyo gihe cyo kugira ngo muganire ikintu wari wagiye ufite ku mutima cyo kumubwira cyo kumwereka cyari kirumva mperukana akurukorora akana k'agahinja njye numvaga nta kintu mfite ku mutima cyo kumubwira gusa numvaga nshaka kureba uwo muntu murebe ku isura ndebe uwo ari wowe kuko amateka ye nanjye nari nyazi njye nifuzaga kumureba mbese nkamureba umuntu wakoze ibyo bintu nkamubona n'amaso yanjye hanyuma tukaganira nkamenya n'aho ageze yiyubaka kuko yari yariyubatse yarashatse yaranabyaye n'abavandimwe nkabamenya kuko urumva nabo ni abavandimwe banjye nyuma rero urumva nyuma yaho hari imihigo nafashe yo kuzamwitura ineza yangiriye kuko byarashobokaga ko akomeza gukiza amagara ye hanyuma ikindi gitero kikaza kunsanga urumva hari ibyo bitaga guhorahoza kwa kundi bagusangaga uriho urapfa n'ubundi bakagusonga ugapfa ukagwa aho ngaho kuko urumva nari mu nzira y'interahamwe aho baca so urumva rero bashoboraga kuza babona ndi gusambagurika bagahita babirangiza so urumva rero yarakoze kundokora nyuma yaho maze ngiye gukora specialisation yanjye hanze mu gihugu cy'Ubushinwa naricaye ndatekereza buriya yuri hanze ubona n'umwanya uhagije wo kwitekerezaho n'ibyo urimo nje muri vacances ariko igitekerezo urumva nari mufite ku mutima aho abantu ngomba gushimira ariko ndi muri icyo gihugu ndimo ndakora amasomo yanjye yandi muri ayo specialisation nari ndimo naje kugira ikibazo wa mugramere twahuye wandeze aza kwitaba Imana ndi hanze sinabona n'ukuntu nza kumushyingura nza gukanguka numva ko hari abantu mfite kuri liste y'abantu ngomba gushimira none batangiye kugenda bancika so ndavuga rero ibi niho naje muri vacances mu mwaka wa 2019 ariko ubwo byarangoye gutekereza umuntu mufitanye ayo mateka kugira ngo uvuge ngo ndamushimira nte byaragoye kuko hari igihe umuntu avuge se mfata umwana umwe mwishyurira ishuri kumva
kuki se umwana umwe kandi afite wenda abana 5 ukavuga si ibi bintu ntangiye nshobora kubitangira nkabirangiza ese umwana umwe wenda muhitamo nshingiye kuki ndatekereza njye mu bitekerezo byinshi gusa nyuma haza kuza igitekerezo cyo kuvuga ngo ariko wamuha inka wamugabira dore ko n'imaze kumenya n'amakuru ko inka ye yarwaye igapfa so urumva rero ko ari nko kumushumbusha ariko inka ikaba ifite n'igisobanuro gikomeye mu muryango nyarwanda n'igihango so ndavuga ibyo rero byose iyi nka ni nyimuha azakuramo ya minerivare nifuzaga guha abana azakuramo amata abana banywe bashishe hari ibintu byinshi kandi nazajya yibona azajya ahora nyibuka kandi ni nako byagenze nyuma yaho urumva yaje kumubera umugisha irabyara ngira ngo biherutse kubyara yarambwiye ngo urumva nayimuhaye ihaka ubu imaze kubyara nka 3 yarankomagara ambwira ati mwana wanjye uzaza ryaruze kunywa amata ubu bifite muri gahunda ariko biranshimisha cyane nabikoze ntumva ikintu nkoze ariko ubu ngubu bwo biri gutanga umusaruro nibwo mbona ko kurokoka bintera gushima so rimwe na rimwe n'abantu duhuje amateka bagize aho bagera bangira ngo mbagire inama ko bajya basubiza amaso inyuma bakibuka mu rugendo rwabo rwo kurokoka bakibuka ko hari uwabafashe akaboko hari uwabafashije kurokoka bakajya kumushima ntabwo burya gushima umuntu ntabwo bisaba ikintu kinini wabura ikintu gito ukora geste ntoya ukorera umuntu ariko bikagaragara ko icyo gihango ugifite ku mutima. Inata umukunda gute? Inata umukunda gute? Uravuga we umukunda gute umubyeyi wakurokoye? Urumva dufitanye igihango kidasanzwe njyayo icyo giye kumuha inka ndamukunda cyane kandi mukunda nk'umubyeyi wambyaye mukunda nyine nawe mba numva ari umubyeyi wongeye kumbyara icyo gihe muri ayo mateka ku buryo nagiye kubasura nsanga yabyaye abakobwa 5 urumva nk'umuryango wabyaye abakobwa 5 nta musore urimo mubwiye ko mbaye umuhungu mu muryango mbaye umusaza wabo barishimye cyane urumva nabo ni ikintu cyiza bakiriye mu muryango ariko ni famiye dukunda kuvugana umunsi ku wundi nkunda kumenya amakuru yabo nabo bakamenya amakuru yanjye mbafata nk'ababyeyi banjye. Reka dusoze ahangaha reka tugushimire cyane kuba natwe gusa tukwifurize gukomeza gutera imbere nk'umuvandimwe warokotse jenoside yakorewe abatutsi tukwifurize no gukomeza kuba inspiration ku bantu benshi cyane byanze kunze ndakeka ko umujene uri kutwumva muri kano kanya wari wihebye wowe ufite ubuzima utari bwiza wawe undi wifuzaga kuvuga ati ndashimira runaka ndabihera hehe wumvise uburyo Nepo yabikoze nawe bishobora kuba byakubera navuga ngo icyitegererezo cyangwa urugero mufite na gahunda muri JRG mwise ngo ndashima JRG turashima JRG turashima nziza cyane yagakwiye kubera urugero buri wese navuga ngo cyane cyane warokotse jenoside yakorewe abatutsi ari umuntu uretse kuganira yitwa Scovia Mutesi ndamuzi uramuzi Scovia yari muri JRG ndashima nono neze Scovia kwaje muri JRG ndashima biti urashima iki ati uranage nta kintu cyo gushima nubwo ntarokotse jenoside yakorewe abatutsi iyo mbanze ati uyu munsi wenda mba narabyaye umwana utari umunyarwanda uyu munsi wenda ntabwo mba numva uburyohe bw'u Rwanda niyo mpamvu rero tugomba gushima waba wararokotse jenoside waba utararokotse jenoside icyo waba icyo cyose tugomba gushima by'umweko abarokotse jenoside yakorewe abatutsi ni byiza ko dusubizanye amaso inyuma usubiza amaso inyuma ukareba uti ese mu by'ukuri uwandokoye uyu munsi nigeze mu ako gaciro yaba ari inkotanyi yaba ari umuvandimwe uzi ko yakurokoye cyangwa umubyeyi no gusubiza amaso inyuma. Jean Nepo nishimiye kuganira nawe kandi wakoze cyane. Nanjye ndishimye cyane. Yego.